dukomeje kino gice turimo cya Samuel wa mbere turavuga icyaha cya Samuel cya Sauli. Icyaha cya Sauli cyababaje Uwiteka. Sauli ntiyigeze yagiye yivanga mu mirimo n'iy'abatambyi n'iy'abahanuzi bitamurebaga nabyo byinjiramo. Ibyo rero twavugaga kuri kino gice kirangiye, iyo Sauli agira umwuka wo kwicisha bugufi agashima kugendera mu buyobozi bw'umwuka w'Imana uri kuvugira muri Samuel, ntago Sauli yari guhura n'ibibazo. Ariko kuko Sauli yabaye umuntu wubwira, akaba umuntu ufite umuvuduko, akaba umuntu kandi wikakaza, wikuza, yagiye muri service zitamureba, bibabaza Uwiteka. Ibyo rero turi kuvuga n'ubu, ibintu byica abategetsi, ari abapasiteri, ari abavugabutumwa, ari abayobozi, cyangwa no mu ngo z'abashakanye no mu butegetsi bw'igihugu, n'umuyobozi kwinjira muri service zose agashaka kuzitegeka, aganisha ku nyungu ze, byo byitwa kavuyo. Noneho babandi babikoramo ababahinduye ubusanye, ababahinduye nkaho ntacyo bamaze, ntacyo bakora, niwe wenyine ubikora neza. Orke nabo bari bafite service zo kubikora neza, nta mudendezo babifitemo. Nuko ni nk'agasuzuguro ko kumva ko bo batabikora nk'uko bishaka. Orke ntago bahari ngo bakorere wowe. Oya, bahari kugira ngo bakorere abanyagihugu, abaturage nabo ubwabo. Niko kamaro k'umuyobozi. Umuyobozi ubundi ntago bamukorera, umuyobozi akorera abandi. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo umukuru ushaka kuba mukuru muri mwe amere nk'umwana muto, akorera abandi. Yesu anabitangaho n'urugero, niwe muyobozi tuzagenda tureba w'intangarugero, w'urugero rwiza. We yakoreye abigishwa, araboza n'ibirenge, yaciye bugufi, arasufura kubera abo. Yesu ni umuyobozi wabaye mu rwego rwo kubabara kubw'abaturage, twebwe bari mu isi. Biratandukanye rero. Abayobozi b'iki gihe wagira ngo abaturage tuyobora, cyangwa mu miryango, muri famiye, cyangwa se mu gihugu, abaturage ni ibikoresho byacu. Oya, siko bimeze. Umuyobozi ni umukozi uhembwa n'abo baturage. We icyo ashinzwe ni ukubaorganiza, akabashyira muri gahunda nziza, bakagira ubuzima bwiza, ntihagire usonza, ntihagire ukena, ntihagire ubura icyo yambara, ntihagire ubura ibyo kurya, ntihagire ugira ubushomeri. Ariko iyo umaze kuba umuyobozi, winjira muri service zose, ngaho uri mu by'ubuhinzi, ngaho uri mu by'ubworozi, ngaho winjiye mu by'inganda, winjiye mu by'inkiko, winjiye mu bya gisirikare, winjiye service zose ibya communication birimo, ni wowe ubitegeka. Winjiye mu bya education by'amashuri, ni wowe byose, ni ufata ibyemezo. Ese abo ba ministre baba babireba, nakahe kazi baba bagifite? Byose ubyinjiramo ukabikoramo we wenyine, kandi hose ni kugenda uhashakamwe amafaranga, ubategeka uburyo bakugavurire hariya, bakugavurire muri biriya, bakugavurire muri biriya. Noneho abaturage baze bisanga bamwe n'abakozi, nta mishahara, ntibahembwa, ntibizamura, ntibagira gute. So nicyo kibazo Sauli yagize. Sauli yarivangavanze. Icyaha cya mbere, akukumbya ibintu byose byiza yanyaza abamareki, kandi Uwiteka ashaka ko abirimbura. Icya kabiri, akishije umwami Agagi, kandi Uwiteka ashaka ko amuhana agapfa. Icya gatatu, agiye muri service itamureba yo gutamba ibitambo, kandi ubishinzwe Samuel arahari. Ngibyo byaha bikomeye byababaje Imana. Tugende umviriza n'amagambo Imana yavuze. Samuel wa mbere igice cya 16 umurongo wa mbere, naho muhasome, mumanuke mugende mugere kuri 23. Nti kuvuga ibibazo bituma abantu basubiranamo, tukaryana tukicana, ariko ndaza no kuvuga umuti w'ibisubizo. Uwo muti rero kuwunywa n'ubushake bw'abantu, no kuwirengagiza bakawusuzugura n'ubushake bwabo, hanyuma nyuma bakazabona ingaruka zabyo. 16 umurongo wa mbere, naho muze kwasoma ni harehare. Bukeye Uwiteka abaza Samuel ati, uzageza he kuririra Sauli, kandi nanze ko aba umwami wa Isirayeli?
Imana ibembereje Samweli afashe umwanya wo kumwingingira amusengera. Imana igiye guha igisubizo, Samweli iramubwiye ngo uzageza ryari kumuririra? Singishaka ko aba umwami wa Isirayeli. Reka mbabwire ibanga rimwe bene data, umuburo w'ibanga rimwe. Umuntu wese wabyawe n'umugore, Imana ikagutereka ku isi ukabaho, hari icyo twakwita destin cyangwa se twakwita amahirwe Imana iguha yo kuba icyo ishaka kuzaba cyo mu by'ubuzima busanzwe, mu by'impano zisanzwe. Icyo gikundiro kikakuzaho, ugakira, ukabona amafaranga, ukaba umuntu ukomeye, ukaba directeur general, ukaba ministre, ukaba ambassadeur, ukaba umudiplomate, ukaba umucuruzi ukomeye, ukaba umuntu ufite inganda, ukaba icyubacyo, ariko ubuzima bwawe bukabaho pe, kuko igikundiro cy'Imana kikuriho kandi cyategetse yuko uzaba icyo ngicyo nyine wabaye. Ariko iyo occasion ntabwo isaba amasengesho, ntabwo isaba kwiyiriza, nta yindi formalite bisaba. Uba icyubacyo, waba uri umukiranutsi, waba utarukiranuka, waba usenga, waba udasenga, uzaba icyo ugomba kuba cyo tu. Icyo gikundiro kizakuzaho, amafaranga uzayabona, ubucuruzi uzabukora, uzatunga utunganyirwe, uzaryoherwa, uzategeka, uzayobora. Ariko muri iyo periode ugiriwe umugisha wo kugwa kuri ayo mahirwe ukayajera nabi, ukayitwaramo nabi, ukishayisha, ugakora ibiteye isoni, ugakora ibyangwa n'Imana, ukagambana, ukica, ukiba, ukanyaga, ukarenganya abaturage, ukarenganya aburuta, ukambura amasambu, ugatwara ibi n'ibi. Umva ikiba gisigaye. Uko ugenda ustokinga, ukuzuza umwuzuro w'ubugizi bwa nabi n'ubugome, ikintu kiba gisigaye ni kimwe, nuko cya gikundiro kiba gifite garanti, kikuvaho, cyamara kukuvaho kikajya no ku bandi. Turaza kubibona hano. Icyo gikundiro kikuvuyeho, utahwa n'abadayimoni, ibyo ukora byose n'abadayimoni bakwinjiramo, inzozi zawe zikabiza abadayimoni, intekerezo zikabiza abadayimoni, ibyo upanga byose bigaherekezwa n'abadayimoni n'imyuka mibi, maze ibyo urarurota biba ari byo kugutera ubwoba gusa. Iyo rero bigeze nko kuri aba bami ba Sawuli, reka twumve gato yuko Sawuli byagenze. Nanze ko aba umwami wa Isirayeli, uzuza ihembe ryawe amavuta ngutume kuri Yesayi w'i Betelehemu, kuko niboneye umwami mu bahungu be. Imana yamaze guhitamo undi mwami uzasimbura Sawuli, ariko ntiyashota anamusimbura icyo gihe yamaze kwimikwaho amavuta Dawidi. Oya, hashize imyaka myinshi Sawuli akomeza kuba umwami, ariko atagifite igikundiro cy'Imana, cyamaze kumuvaho. Ariko icyo gikundiro cyamaze kujya kuri Dawidi. Uwo mwuka wavuye kuri Sawuli ujya kuri Dawidi, kandi umwuka w'Uwiteka ukuriho no kugutoza gukora ibyiza, ukanga kuwumvira. Kuva icyo gihe rero ubuzima bwa Sawuli bwahise buhinduka. Sawuli yahise atangira kumera nk'umusazi, arwara imyuka mibi, kandi wari umwuka utumwe n'Imana ngo mujyeho, kuko yari yarirukanye ubwiza bw'Imana kubera kutumvira kwiwe. Sawuli yararaga yikanga, inzozi ze yahoraga yikanga ko agiye kuva ku bwami, kuko yakundaga kuba umutegetsi bikabije. Ikibazo cyaje kuvuka rero niki, kugira ngo imyuka yituze, uwagombaga kuyikemura n'umwanzi, ntugomba kuzamusimbura ni Dawidi. Ubwo abagaragu be babagena babamubwiye bati, mwami turabona ibintu bitameze neza, ariko hariya hirya hari umwana w'umusore uzi gucuranga, iyo acuranze agucurangiye iyo myuka yawe yahosha, bamuzanira uzamusimbura. Dawidi ahageze atangira kujya acuranga, noneho Sawuli akumva guhumurizwa muri we no kunezerwa, imyuka ye igakwama, dayimoni ze zigatuza.
ibisazi bye bigatuza. Ibaze Imana igukuyeho amaboko, none iyashiriye umwanzi wawe, kandi umwanzi wawe niwe ugomba kuba igisubizo cy'ikibazo ufite, niwe ugomba kumucurangira. Imana rero byatumye ihagurutsa abanzi benshi kuri Sawuli, babuza igihugu amahoro, bakibuza amahwemo. Umutegetsi wese, umuperezida wese w'igihugu cyangwa se umuyobozi wese, iyo adashaka kugendera mu mwuka wo kumvira Imana ngo yubahe n'abantu b'Imana, ku mpande zose hahaguruka abanzi, kandi abo banzi bahagurutswa nawe ubwawe, kuko imyuka mibi yamaze kukwinjira mukajya ubiyenzaho. Ukiyenza ku bihugu by'abaturanyi, ukiyenza ku bayobozi bagenzi bawe, ukiyenza ku ngabo zawe, ukiyenza ku muyobozi w'ingabo, ukiyenza kuri ba ministri, ukiyenza ku baturage ukabanyaga ibyabo, ukiyenza hose, kuko nta mwuka w'Uwiteka ubugikorana nawe, wamaze kwinjirwa n'imbaraga z'imyuka mibi. Uko niko hahise havuka intambara hagati ya Sawuli n'Abafilisitiya zahoragaho. Abafilisitiya batoteza Abisirayeli ku buryo bababuza amahwemo, ku buryo witwa Goliyati bamwita ikigatanya, niwe wari warasigaye mu bisekuruza by'abantu barebare ku isi bari baravutse mu gihe cy'abamarayika babyarana n'abakobwa b'abantu. Atera ubwoba Abisirayeli bakuka umutima, kuko nta mwuka w'Imana wari ugihari, ubwoba burabataha, kuko umwuka wari kuri Dawidi. Dawidi niwe wahangaye Goliyati, arwana nawe aramutsinda. Amutsindisha iki? Amutsindisha itopito, umuhumetso, akabuye ko mu itopito. Mu gihe kandi Isirayeli irunze intwaro nyinshi, ifite ingabo nyinshi, ifite amacumu menshi, ifite inkota nyinshi, ifite ibintu byose, ariko umwana ufite ubwiza bw'Imana atsinda umwanzi Goliyati amutsindishije umuhumetso, itopito. Iyo ubwiza bw'Imana bwakuvuyeho, nubwo wagura za misile, ukagura ibyogajuru byose, ukagura ibibunda bya rutura, ukongerera abasirikare kuba ufite, iyo ubwiza bw'Imana bwakuvuyeho, igukubitisha umuntu w'insuzugurwa we usuzugura. Yagukubitisha umubu, yagukubitisha uruyuki, yagukubitisha malaria, yagukubitisha umusivile akagukuraho n'ingabo zawe mukavaho, kuko ntambara samasasa yirwa. Abasirikare batarimo presence y'Imana ntacyo bamaze ku rugamba. Igihugu nubwo cyaba gifite ibibunda bya rutura, kitarimo presence y'Imana, ibyo bibunda ntago byakurengera, ntibishoboka. Ibi ndabivuga shize amanga, kuko hari abami bakomeye Imana yakuyeho, bari bafite intwaro nyinshi. Mugende musome inkuru y'Abasiriya hagati y'umuhanuzi Elisha, ukuntu Imana yabateye guhuma amaso. Elisha akabashorera ku mwami, kandi akabwira ati ntimubice, mubagaburire. Ntibizagutangaze ku ngabo z'umwami witwaga Ashuri watutse Hezekiya bagose Yerusalemu, ibitutsi byinshi. Ariko kuko Uwiteka ari kumwe n'umwami Hezekiya, marayika ngo aziryo joro ryose arimbura 180 by'ingabo za Ashuri. Senakeri bakorwa n'isoni. Tugere no muri iki gihe cya none turimo, nta urusha ibitwaro, intwaro n'abasirikare na experience y'urugamba uwitwaga Saddam, ariko Imana yamuteje abanzi kubera ubwibone bwe n'agasuzuguro ke. Ingabo z'abazungu zimukuraho n'indege zabo. Nta warushaga Gaddafi wari warigize umwami w'abami, kwigira igihangange, akabwira Afrika yose ko ari we mwami w'abami, agatumira abami bose bo muri Afrika, abami ba traditionnel, abami b'abaturu bo mu ma village, mafaranga kamena. Ariko wari inshuti ye wo yimitse ngo muri abo banyapolitike, nkuko amakuru tubyumva mu makuru mu manza ba Sarkozy nibo bamukuyeho. Ari n'abandi benshi murabumva abo ba Mobutu bandi n'abandi. Iyo uri umuyobozi, rwanira ko igikundiro cy'Imana kikugumaho, nicyo kikurinda, simbunda zikurinda. Bibiliya iravuga ngo avumwe uwiringiye umwana w'umuntu. Uriringira abasirikare bawe, nibo bazakwirasira. Abo bwabo wiringiye nibo bazaguhindukira. Uriringira izo ntwaro nizo zizakurimbura. Wiringiye abaturage bawe ko bari bazakurwanirira, ahubwo nibo bazakwikuriraho.
ibi ndabivuga mu rwego rwa Sawuli. Iyo Sawuli aguma ku gikundiro cy'Uwiteka ntago Dawidi yari kuzamusimbura. Ariko ku gice cya 16 umurongo wa 11 umva uko havuga, umva uko hatubwira. Samweli abaza Yesaya ati abana bawe bose naba, aramusubiza ati hasigaye umuhererezi ariko aragiye intama. Mu gutoranya umwami Dawidi ngo azasimbure Sawuli habaye ikibazo kuri Samweli. Samweli yagiye mu buryo bw'umubiri akajya areba ikirere n'igihagararo cy'abahungu bose ba Isayi, akavuga ngo ni Uwiteka yaje. Uwiteka aramubwira ati sindebe uko abantu mureba, sindebe ikirere n'igihagararo, muri abo bose nta ufite umutima nk'uwo jewe Uwiteka nshaka. Iki Imana ibishaka ku gihugu, ku bayobozi, nubwo waba uri umuntu usuzuguritse, ni umutima uca bugufi, ni umutima wumvira, ni umutima wemera kugirwa inama. Ubu ndagaragaza aho ibibazo bivukira naho ibisubizo bibonekera. Imana iramubwira ati bose ntabona shimwe. Uwari insuzugurwa rero Dawidi niwe Imana yabwiye iti uwo niwe nshaka. Imana rero yigukuyeho amaboko wa muyobozi we ukomeye mu mwanya wawe wa ministere w'igihugu waho uri hose. Hari ba Dawidi ku ruhande biri gutegura, nkuko n'ubu ngubu iri gutegura abandi ba Dawidi. Ba Dawidi basuzuguritse, ba Dawidi batazwi mu miryango, ba Dawidi badafite ijambo, badafite amashuri nk'ayo mwize. Hariho ba Dawidi bategurwa ko Imana nitegura umutima w'umuntu ikawuha n'ubwenge n'amagambo n'ubushobozi byo kwemerwa no kuvuga rikijyana. Sirita umuntu uvuga ibyo Uwiteka ashaka, ibyo Imana ishaka. Nguko uko Dawidi amavuta yamwimitsweho 14 twumva uko bavuga. Icyo gihe umwuka w'Uwiteka yari yavuye kuri Sawuli, kandi umwuka mubi uvuye ku Uwiteka yajyaga amuhagarika umutima, maze abagaragu ba Sawuli baramubwira bati dore umwuka mubi uva ku Mana niwo uguhagarika umutima. Ubuzima bwa Sawuli bwakurikiyeho bwari ubuzima bwo gihahamuka, bwari ubuzima bwo guhagarika umutima, bwari ubuzima bw'imibabaro, bwari ubuzima bwo kudatuza, bwo kudasinzira, guhora yikanga abanzi, akikanga n'isazi, akikanga n'imibu, akikanga ibintu byose. Umutegetsi wese wavuyeho igikundiro cy'Imana cyamuvuyeho nta kindi kiba gisigaye, ikintu cyose arakikanga. Yikanga umweskoti we, akikanga umuboyi wo mu rugo, akikanga umugore we, akikanga inshuti ye magara, akikanga abantu bose. Abandi nabo bamaneko bakamuzanira raporo n'izibinyoma bashaka kwikiza abo bangana nabo, akemera ngo nabo nabanzi. Ibyo bita turaza kubona ibyo biti tekinika mu yindi volume. Ukuntu ababami bo muri Israeli batekinikaga bagashyira iturufu ku baturage babo, bakabambura ibintu byabo, bakabanyaga, Uwiteka akababara. Tuzabibona ku mwami witwa Ahabu ko yabikoze, n'ingaruka byamugizeho mbi. Icyo gihe rero nta mahoro abafite, kuko ni imyuka mibi bitanye. Iyo myuka mibi yamaze guhangara rero umuyobozi uwo ari we wese w'igihugu cyangwa se wiki, nta kindi, iyo virisi ibimaze kwinjira mu baturage bose. Abaturage nabo bahita barwara ihahamuka, bagahora mu bwoba, ubukene bukinjira, karengane kakaza, kubeshyerwa kukaza, ubugambanyi bukinjira, gufungwa, inkiko zikariganya imanza, abantu bakarengana, kuko ni imyuka mibi iri gutegeka, si umwuka w'Imana ubuhari. Imiryango ikanyagwa ibyayo, inganda zikanyagwa, imirimo ikanyagwa, ibintu byose bagasenya bakarimbura, ko ni imyuka mibi iri gutegeka, si umwuka w'Imana. Umwuka w'Imana yagiye kera, bamwirukanye kera, abantu bagasigara biha kamorale, tusenge, bizashira, Imana iri kumwe natwe. Yagiye kera. Yagiye kera. Imana ibwira Samweli iti wisenga. Ntabwo Sawuli nkimwishimiye kwa umwami wa Isirayeli. Nguko uko bimeze. Umuyobozi utagifite Imana muri we, mu rugo rwe, ni kavuyo. Umuyobozi utagifite Imana muri societe, mu kazi ke, ni kavuyo. Mu mudugudu na kavuyo, mu karere na kavuyo, mu gihugu na kavuyo. Kuko nta mwuka w'Imana ukibirimo. Kuko aba yarasuzuguye Imana, yarigize kagarara, yarigize gihangange, yarigize umuntu ukomeye. Nta kindi kiba gisigaye rero, ni ukwitegereza, gutegereza ingaruka zigiye kubaho. Kwica, kunyaga no kurimbura, nizo misiyo z'abadayimoni.
Ibi bintu rero bibaho, ariko birashoboka ko byakira abantu babishatse bigasubira mu buryo. Nukongera kugarura ubwiza bw'Imana mu mitima sirita abayobozi. Hari abantu babiri bafite igihugu. Ni ibice bibiri ngiye kuvuga. Ndabivuga muri volume ikurikiyeho. Ni abanyedini, iyobokamana n'ubutegetsi bw'igihugu. Nibo bafite inshingano mu baturage kuberekeza inzira bashaka kuberekezamo. Nimuberekeza mu bwicanyi baricana. Nimuberekeza mu gukundana barakundana. Nimuberekeza mu bumwe barabana mu bumwe. Nimuberekeza mu mahoro baraba mu mahoro. Nimuberekeza mu binyoma barajya mu binyoma. Nimuberekeza mu macakubiri barajya mu macakubiri. Izo nzego uko ari ebyiri, idini n'ubutegetsi nibo bafite ijambo ku baturage. Icyo rero Imana